ariko ngiye umugabo wa mbere hari experience y'ubuzima yampaye babazi ko umukobwa nimba ubuzima bwanze arajya kubindaya oya nako ari bose sibyo no kwikorera ibaze nakoze nakubiyede no se ni bya danje njya kuvuza umwana nkoresha 2 hasigara 3 bya 3 mu gitondo ndabyuka njya kubishakishamo ibindi numva uburyohe bw'amafaranga ko mbere nabonaga n'umuntu ufite 5 byonyine nkahita mvuga burasize nk'amamiliyoni inyuma bari babizi barabibonaga ubuzima nari ndimo barabonaga ariko nago kuvuka mu muryango ukize ari inshingano zo kugira nawe bagukize ubaza ko nyita sweet hati gute amara ari gusobekeranya abantu bakajya bibaza se uyu muntu niki kibazo yagize mukobwa usa kuriye nakoraga metse umwana wanjye yego Gasaro TV. Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho muherereye mu mpande zose z'isi ndabasuhuje aho muri hose abari mu Rwanda East Africa n'abari muri diaspora nanjye ndabakunda cyane ko mudahwema kungaragariza urukundo muswicanye n'umukobwa mwiza cyane muramubona videographer aza kumfasha urukweto rwiza Salbeti navuga ngo ni Cote d'Or no mu bukonje agiye gutangira twibwira amazina ye ise ninde yiswe n'ababyeyi murakoze kunyakira yego amazina niswe n'ababyeyi nitwa Furaha Hortense ntazina ry'ikinyarwanda ririmo aya yose ndumva nka gutya twitwa ngo bawizeye witonze yose aya mama wanje ni umusirimu cyane ntago yari kubitekereza gutya kakanya ndumiye ko hanyuma Hortense ni muntu ki rero ni umumama ni umukobwa ni muntu ki Hortense ni umumama w'abana 3 abahungu 2 n'umukobwa umwe ni umumama ukunda umurimo mbese ushatse wanamwita maîtresse akazi kose kuko nta murimo ajya asubiza inyuma ni tutrava muri make Hortense kutabimenya ko ufite abana 3 uracyari umujene kabisa oya Imana ifite ukuntu isiga amavuta abantu bayo muri make ravuze ngo nagasura k'inyuma nyine Imana igenda igasiga cyane rwose ifite ukuntu igiduhisha ntagire umuntu wapfa kurabuka ibyacu umwana mukuru afite imyaka ingahe agiye kuzuza 10 umuto afite 5 wabyaye kabisa kera reka mvuge ngo respect thank you hanyuma iyi saha uvuka mu muryango w'abana bangaye turabana 6 abahungu 3 n'abakobwa 3 kabisa mbese ndumva mwese mungana mwanyu yakoraga utuntu ariko gusa hanyuma rero Hortense amakuru y'iminsi wari umeze neza ndetse nakubaza uyu munsi nicyo kintu gitumye umera neza ndabona ukuntu uri guseka ujye kumbwira ko umeze neza oya meze neza rwose ubundi iyo ubonye bukeye ugihumeka nta burwayi nta ki mu muryango nta gikuba cyacitse umuntu aba ameze neza amena uzi ubwenge esi cyane ariko numvishe ginari ukuntu ngo mukoresha ngo n'amadolari gusa harano twaganiriye barambwira ngo twe n'abanyarwanda tugira oya baranakabye iyo uhita umutungura so wabikubwiye ukamusaba byibuze rimwe ukareba ko aribona sure ko bikomeye uravuze ngo baba batwika batubeshya oya uburebye nyine muri iyi minsi ikintu giharawe ni ugutwika gusa ariko nawe ushobora gusanga amadolari atazi n'uko asa ntawamenya hanyuma wenda hari ubuhamya bwawe nifuza ko utubwiraho ndashaka kukubaza ikibazo gikurikira uyu munsi urasa neza ariko hari igihe kigeze kugera mu bihe byahise uyu munsi Imana yagusize amavuta urarira ndetse navuga ngo wakoze akazi narayarize koko ariko umunsi urabona ko uri guseka navuga ngo akazi kuri wowe wumva ko kadakwiye impamvu wenda njye twaganiriyeho gatoya ariko hari undi muntu wifuza kumenya histoire ya Hortense niyihe ariko kubona no smiling uri umumama mwiza inzobe nziza akavuga ati uyu mumama yagezeyo ariko hari amateka yahise cyangwa se past y'umuntu ubundi mu buzima ntago umuntu aba azi plan y'ubuzima ukuntu bizagenda cyangwa ukuntu ejo bizaba bimeze uyu munsi nshobora kuba mfite
amafaranga cyangwa se mvuka mu muryango cyangwa mvuka mu muryango ufite inoti ejo bikanga. Yego. Kuko nimba hariho umukire hakaba n'umukene hakaba uwunguka hakaba n'uhomba, ni ibintu bishoboka mu buzima kandi niyo life turimo muri iki gihe cyane. Nabayeho mu buzima bubi, ariko ubwo buzima bubi nabutewe nabyita nk'igihe. Yego. Nabyita nk'igihe kuko hari ibintu uba ubona ukabona utabisiporta, bikaba ngombwa yuko wiyambura umwambaro wari wambaye ukambara undi bitewe n'icyo ushaka kugeraho. Yego. Yego. Ntabwo dusobanuriye neza si ibihe byagenze bite byatumye Hortense wari mu bihe byiza biza kuba bibi, ndetse navuga ngo akajya mu kazi k'ubuzunguzayi. Tuzi ko ari akazi, ni akazi kabi kariho, ariko hari akazi kavunanye ku mugore cyangwa se ku mukobwa, ari sacrifice. Mbese navuga ngo ni ukwitanga kugira ngo byibuze ugire icyo ugeraho. Ese wakagiyemo byagenze bite? Tuzi ko wenda mbere mwari abantu abakungu. Oya, ntago beshya. Yego. Ariko urabona life y'uyu munsi, urwo rugendo rw'abana batatu ni urugendo rurerure, ahubwo abamama bose respect. Yego. Kubera ko umubyeyi ni umuntu uharanira ko umwana we atagaragara nabi. Wenda njye mubyeyi ngaragare nabi, ariko umwana wanjye asohoka asobanutse. Yego. Usibye no kwambara my friend, ibiryo byonyine iki gifu dutemberana nacyo kiratugora. Ubwo muri urwo rugendo rw'abana batatu nirwo nikoreremo ibase. Ndahita nakubaza ikibazo, se umutware wawe ntabwo mwabanaga icyo gihe, cyangwa se nawe nta buzima yari afite? Oya, yari ahari. Yari ahari, ariko hari ibintu bijya biba ukabona tu ni nk'ishuri Imana ishaka kukunyuzamo kugira ngo ugire indi myitwarire n'uburyo usobanukirwa isi turiho. Njye nabifata nk'ishuri tu. Yari ahari, afite ubuzima buzira umuze, nta kibazo afite, ari kubona hari ibintu aba adashaka guhangayikira nabyo, kandi nanjye nkabona ntabigenderaho. Urabona umuntu ufite abana, niyo yaba umwana umwe, ntabwo wamara iminsi 2-3 udacanye imbabura ngo bikunde. Nijoro rimwe biba bigoye. Ubwo rero ni urwo rwego nanjye narwanyije inzara, ndarahira nanjye mvuga nyine nka Bruce Melody, igufa ryo mu nda ni ibiryo. Narwanyije nyine inzara, ndavuga akagende nshaka ubuzima tu, nubwo biri kwanga, ariko ndarwana nabyo mpaka bikunze. None se ngize ikibazo cy'amatsiko, mu rugo kavukire niho mwari abakire, cyangwa se umushatse we n'umutware wawe mubanye nibwo mwari mukize biza kwanga? Oya, ntago byanze. Bari bakize, na n'uyu munsi barakize, ndetse n'iwabo umuhungu nabo bari bakize. Niyo mpamvu nakubwiye hari ibintu Imana ijya ikora, kamera nk'ishuri cyangwa se uruganda igiye kukunyuzamo kugira ngo nawe ubwawe uhumuke. Njye nuko mbifata, ntabwo mbifata nk'ubuzima bubi, kubera ko ubwo buzima ntari nabucamo hari imyitwarire nari mfite, maze no kubucamo hari indi myitwarire nagize. Hari n'uburyo naje kubahamo abantu, cyangwa se kubaha life. Kuko nimba nabyukiraga ku mireti nkabanzi ko icyayi cya mu gitondo kitabura, saa sita nkarya, nijoro nkabikiniramo. Uwo ni umurengo, ariko nyine inzara imaze kondya nabonye ko byose bishoboka. Hanyuma niho babwiraga na mama tese ndabona hano bikomeye kabisa. Hari igihe navuga ngo igitsina gore turabanyantege nkeya, ukabona biranze ukavuga ati byibuze reka mbwire mama ati ndabona hano noneho byanze, nyohereza n'agafaranga gake k'umuceri, byibuze ngure n'ikiro cy'umuceri. Erega ibyo ntago byabaye kure, kubera ko byabaye mu mujyi waho n'ubundi mvuka. Yego. Bari babizi, barabibonaga, ubuzima nari ndimo barabonaga, ariko nimba Imana itaravuga ngo yego, n'ubundi uko wabigenza kose ntago byacamo. Yego. Kugeza igihe ivugiye ati noneho bihindura isura, nibwo bigomba guhindura. Kuko mu rugo ku bushobozi bafite, ntago
atari ukuvuga ngo ni Imana yabikoze kuriya, ntago biriya bintu nakabaye narabikoze. yego ariko bitewe wenda njye mbifata nka certificate Imana yari ishaka kumpereza, cyangwa ishuri rikomeye yari igiye kumpereza ry'ubuzima. yego hanyuma se iyi saha wenda hari utubazo twinshi n'ubundi guhita nibaza kuki batabafashaga, kandi uri umwana wabo n'uwo nawe ni umukwe wawe. Ndetse navuga ngo umukwe mu kinyarwanda bari nk'umwana nanone w'aho hantu. Oya, buriya nk'abantu basenga nabyo icyo kintu bagikomozaho. Nk'abantu basenga nk'abapasiteri cyangwa se bari Gahongayire, ibyo bintu ubwo rugamba baba baruzi. Ntago kuvuka mu muryango ukize ari inshingano zo kugira nawe bagukize. Oya, ntago ari inshingano. Nwese gute wowe utamenya ubwenge nyine barakureka. Ntago babakureka kubera ko bakwanze cyangwa ngo bagutereranye, ahubwo barakureka kugira ngo umuteto nawe wari ufite ugushiremo wige isi turiho umunsi. Ufite urugendo rurerure. Hanyuma waje kujya kwikorera ibase gute rero? Ndetse navuga ngo wa mutware wawe umusiga mu rugo ujye guhangayikira abana. Tuzi neza ko abapapa nibo bagakwiye navuga ngo kwiyuha icyuya bagakora cyane. Na Bibiliya bivuga ndetse n'abadamu bakabyara cyangwa se tukabyara tubabaye. Ni nako Bibiliya ivuga ati umugabo akorera umuryango n'umugore wa mugore uzabyara ari ukubabaye. Oya, iyi si dutuye nyine ibintu byose birahinduka. Hari n'ibyo uri gukeka ko ari byo bishobora kuba bizima, ariko bitewe n'igihe turi kugenderamo ugasanga nyine uko wabitekerezaga siko bibonye. Yego. Nkuko nabikubwiye ntago namara iminsi 3 ine cyumweru imbabura itaka mfite abana 3. Kuki umugabo we nta kintu byamubwiraga Hortense? Niwe uzi impamvu. Ntago se namuganiriza gatese sweetheart bimeze bite ko mbona we shawo muteto wa sweetheart uza wahaze. Uwaza ko nyita sweetheart gute? Amara ari gusobekeranya. Oya, ndetse no byo wumva ngo urukundo rujya ruza. Oya, bijya bibaho tu. Bijya bibaho urukundo. Niyo mukennye. Hari ukuntu ari n'ukuntu natwe ubwacu ari twe twitera ubukene. Bitewe n'ikigare cyangwa gakungu ubugendamo bigatuma hari challenge y'ubuzima tu ihinduka. Icyo kigare nyine yagendagamo nta burenganzira mfite bwo kukimukuramo, kandi buri umuntu iyo yashatse akabyara aba yakuze, hari urundi rwego abagezeho cyane. Ariko rero nanone ntago wabona umugabo ngo nimba yanze gukora ngo nawe oya ngo ndi umwana ngo wo mu mujyi ngo iki n'iki ntago najya. Oya gute se? Usibye no kwikorera ibase nakoze nakubiyede no se ni bya danje. Ntago ari bya danje kubera abana. Hanyuma urabyise mu gitondo se ubona igishoro byagenze biti? Umuntu wamaye igishoro ni umuproducer bita Young P. Ni ukuri Imana imuha umugisha. Ngo atangiriye kurangara. Uriya mujama njya musabira imigisha nuko nyine nta bubasha mfite bwo gutanga ibirenze ku byo mfite, ariko nza kuba ndi nk'Imana cyangwa nka murumuna wayo. Young P akaba yajya mu ijoro. nta bintu bihambaye cyane yigeze ankorera, ariko hari akantu umuntu ajya gukorera kakaruta n'uwaza kuguhereza miliyoni ako kanya. Icyo gihe nari ndi mu buribwe nyine bw'ubuzima, ibintu ari danje. N'abazakurikira kino kiganiro ndabizi yuko abenshi hano muri Rubavu barabizi. Byabaye birebire, ariko abantu bose ukabona bakuvuyeho, ari famiye, abantu bose ugasanga bakuvuyeho. Icyo gihe bakuvuyeho biba bisaba ko nawe ufunguka amaso ukareba kure, ati nimba nta muntu nkifite na wa wundi wanyumvaga akaba atagishaka kunyumva, nanjye ngomba gushaka inzira y'uburyo niyakiramo nkimenya. Nariyakiye ndagenda nsanga Young P, ndamubwira Young P mfite ikibazo kimeze gutya na gutya, kuko namufata nka brother wanje kubera ko twari dusanzwe tumenyeranye. Kandi twarakuranye, twari duturanye. Ndagenda ndamurira ndamubwira Young P mbabarira, ntugire ibintu urebaho, ntugire ibyo utekereza iki n'iki, nyine ngewe nshaka komereza amafaranga make nkajya kwishakishiriza. Icyo gihe umwana wanjye yararwaye.
Young P yumvisha ukuntu ameze, Young P yumvisha ukuntu ameze, yamaye momo ye amereza n'umubare we w'ibanga, arambwira agenda uretire 5,000. Ibyo 5 mu by'ukuri yabimaye nta n'igiceri cy'5 nari mfite ku mufuka. Yego. Noneho amaze kumereza kode ndagenda ndetera bya 5, njya kuvuza umwana nkoresha 2, hasigara 3, bya 3 mu gitondo ndabyuka njya kubishakishamo ibindi. Hari periode yigeze kugera hano Gisenyi, hari amasabuni bari kugurisha tije 2 500. Yego. Nizo nagiye njya kurangura kuri bya 3 byasagutse. Njya kurangura ya masabuni, uwo munsi nacuruje amakarita 2, mbona bya 3 nari najyanye ntanye 6. Ejo nsubiyeyo biba 9. Yego. Umunsi wa gatatu dusubiye dusanga ya masabuni yahenze kubera abantu benshi bayajemo. Usanze byahenze, nari ndi kumwe na mugenzi wanjye, nawe usanga aho twari duhuje ibibazo. Yari twini w'ubuzima bubi. Turamusuhuje nibakiriho. Nakomere cyane arahari. Arambwira ati rero ubwo amasabuni yahenze ntago twasubirayo. Yego. Kandi n'ubundi ne dusubirayo turongera dusubira inyuma nk'uko twari tumeze. Ahubwo n'ubundi nimba twihaye intego yo guhaguruka, ni dukomere dukore cyane. Yego. Nibwo twagiye tujya mu mbuto. Kuri bya 3 nibyo nkizunguza. Yego. Kuko inyungu nanjye narayiryaga nkiyaranje ngasigarana igishoro. Ndagenda ndarangura kubw'amahirwe Imana itanga umugisha, imvura y'umugisha iranyagira. Nangira kujya mbona abakiriya, nubwo bantinyaga kubera ukuntu bambonaga. Ngiye ntago njye ngira ubuzima bubi ngo abantu bose babone ko byacitse, oya. Ahubwo nkomeza nkasa neza, ukabona nibwo meze neza, ninjye ubuzi byanjye gusa. Yego. Abantu bakajya bibaza se uyu muntu ni iki kibazo yagize. Umukobwa usa kuriya. Nakoraga metse umwana wanjye. Yego. Buri kimwe cyose kabisa naragikwanjye bagira ubuzima bwiza. Yego. Kandi na n'isaha ndacyakora. Nago neze gucika intege nyifite ubuzima buzira umuze. Waje kuva rero muri ubwo buzima ndetse munsi ndakubaza umutware muracyabana? Byaje kugera aho yitaba Imana. Sorry bambi. Ariko urabona ko Imana bizaba, niyo mpamvu yananshije mu izo nzira kugira ngo ejo umutware nagenda menye uburyo nzabaho sinzandagare. Yego. Kuko abantu benshi babazi ko umukobwa nimba ubuzima bwanze arajya kuba indaya, oya ntago ari bose. Yego nuko. Ntago ari bose, ngiye ntago igitekerezo cyanjye cyagombaga kunjyana muri ibyo ngibyo, kandi ndi kubona aho nakura makeya. Ubundi kunyurwa no kumeze nibyo by'ingenzi. Nese windura cyari mutoya. Ntihari bajya bakubwira ati se tubane, turera n'abana ibintu nk'ibyo. Umukobwa muri umudamu navuga oya, usibye kuvuga ngo gukuna mbona byonyine, umugore ukora wese, umukobwa wese ukunda umurimo, abamwifuza ni benshi. Ariko nta mwanzuro ndafata kubera ko hari ibyo nkikeneye, hari ibyo ntarabona nkeneye kubona. Wenda ku bushake bw'Imana byaba, ariko njye ntago ndi tayari. Harabura iki ubonye umugabo se ufite gahunda ndetse bagukundira abana, kubera icyo utaba ndeka mvuge ngo ready yo ko warongorwa? Buriya nta mugabo waza kurambagiza kwereka ko byose atazabikora. Ariko ngiye umugabo wa mbere hari experience y'ubuzima yamaye. Ntabwo rero ngiye aka kanya ntavuga ngo buriya umwana agorana akiri hasi, ataramenya gutambuka, ataramenya gusobanukirwa. Yego. Nakubwiye ko umukuru afite imyaka 10, umutoya afite imyaka 5. Yego. Bose n'abana twicara tukajya inama, tukamenya icyo gukora. Abagabo b'iyi minsi bariho point interrogation. Ni stress. Kandi ngiye ntago ndi kuri ya gahunda yo gukura abagabo nk'ibisanzwe, oya. Ngiye nzi gukora, akazi kose ndagakora.
mbese no kuvuga ngo buri gikorwa cyose mbona cyamereza amafaranga ndagikora ariko ya mafaranga nkayabona. Wow, kuri byiza cyane. Hanyuma uyu munsi navuga ngo numvishije abantu benshi bambwira ati dufite hano impano mbese inaha uzwi cyane n'abantu ndetse navuga ngo batari bakeya. Waje kwinjira mu buhanzi gute rero? Numvishe ufite n'utuzina twinshi uraza kutuvunguriraho gatoya. Buriya kuba umuhanzi ntabwo ari ibintu wicara ngo utekereze uvuge ati ejo mu gitondo buzacya nabaye umuhanzi. Oya, ni talent umuntu aba yifitemo, ni nka virus umuntu aba atemberana nayo. Nje nakuze ndirimba mu makorari, nyuma biza kuvaho nkajya ndirimba mu makwe, bigera noneho numva nanjye nakwikorera izanjye ku giti cyanjye. Hanyuma uyu munsi uririmba mu bukwe, ukora n'izawe. Ndashaka utubwire wenda indirimbo wakoze ndaho ukavuga uti kabisa akaririmbo ni keza, ndetse turirimbireho n'akantu gatoya. Ni indirimbo yitwa Mutima, kuko niyo ndirimbo ya mbere nashize hanze. Ubwo urumva nagiye kuyitekerezaho nyishira hanze, niyo yari indi ku mutima. Yego. Ariko hari indi nakoze bwa mbere yitwa Divorce. Iyo Divorce nayikoze muri bya bihe nyine by'uburibwe. Icyo gihe nyine amascript nandikaga, buriya no kwandika ndabibasha. Nandikaga nyine ibintu bitewe na mode ndimo. Cyose nibyo uri kugenda ucamo. Nibyo ndi kugenda ncamo, navugana nawe nabi nkahita nandika. Wambabaza nkahita nandika. Ibyo byose ni ibintu bikwereka yuko hari ikintu kikurimo kikwihishemo. Hanyuma ya Divorce nibwo naje gukora indirimbo yitwa Mutima. Ikorera n'amashusho kuri YouTube iriho, Instagram, Facebook, ahantu hose iriho. Ndashaka none uze kuturirimbiraho kuri Divorce. Ndumva ari akaririmbo kengetse, mise kameze kabisa ako karirimbo. Divorce nayikoranye n'umuhanzi bita Shafty Ntwari, sinzi nimba mumuzi. Ni umuraperi wa Gisenyi. Yavuga ngo ko waruzi ko tutazabana, kuki wemeye ko tubana. Ibuka cya gihe dufashe ibendera turahira kuzabana karamata, haba mu bibi no mu byiza byose tuzabibanamo, hadaciye kabiri ngo urashaka Divorce, hadaciye kabiri ngo urashaka gatanya, urukundo wankundaga rwagiye he, amagambo wambwiraga yaciye he, wasiwe warashize. Urumva nyine amagambo arimo nayo ajyanye na bya bihe nari ndimo. Ntabwo turi ku isi kugira twishime. Mise numva ubutumwa bw'impamvu waririmbye iyo ndirimbo. Hari ibihe waciyemo cyangwa se rwa rukundo mbere werekwagwa rutari rugihari mu rugo. Yego. Hanyuma hari umugore ubona ibyo byose akumva yuko ubuzima ari ukujya mu busambanyi. Wabagiriye inama? Ndetse navuga ngo benshi bumva ko ari yo nzira. Niba umugabo mbabaje cyangwa se niba anyuze mu bihe bibi, ari hirya ari agasore, reka nifatire kariya. Oya, buriya gushwana n'umugabo ugahita wumva ko wajya gufata umusore cyangwa se ugafata undi, ntabwo ari bwo ubuhinduye imico cyangwa se ubukemuye ikibazo. Ahubwo wowe wishoboye muri ibyo bikorwa bibi, umugabo bahita bamugarukira bakamuhereza ukuri. Bakamubwira ntureba. Ahubwo wowe iyo ushaka ko hari ikintu gihinduka, ukoresha iyo bwabaga bigaca mu nzira nziza, ariko ugakora igikorwa cyiza kugira ngo nihagira n'umuntu ubibona bajye bavuga ati nyamara uriya mugore ntako atari yaragize. Ntako atari yaragize nubwo byaje kwanga, ariko umugabo yaramunaniye. Nangwa na gutyo byibuze bakabivuga gutyo. Ariko apana kuvuga ngo atandukanye n'umugabo kano kanya ahise ashaka undi. Oya, nose ugiye gushaka uzazamera gute? Ko bose baza bavuga ibyiza, bose baza bavuga ibyiza, nawe uza kubwire ngo ngiye kugushaka ngo ninkugeze iwanjye nzakugira indushyi. Oya. Nose Hortense, hari experience waciyemo mu rugo, navuga ngo wabonye ishuri
muri make mu rugo murakize mufite ubuzima bwiza ariko uca muri bwa buzima bubi navuga ngo bubabaje ndetse no mu rugo wenda haza kuzamo utubazo tumwe na tumwe wenda ntabwo byaba ngombwa ko twabishyira hano byose ariko iyi saha hari ikintu ndibuze kwibaza ese uba ufite ubwoba bwo gushaka kubera ko uvuga uti ubwo ibya mbere wenda hari utubazo twajemo abagabo bose ni bamwe cyangwa se ni ukugira ngo wenda cya cyemezo wenda utavuga uti reka ndeke guhubuka ntizibabarize abana ubundi umuntu wigeze urugo akaba afite abana yego agatandukana n'umugabo yego ni ibintu bigoranye kuba yavuga ati kano kanya ngiye gushaka umugabo hari igihe uriya ari mubi ariko uyu munsi nkaba nahura n'undi noneho umurusha ububi bukakaye kameme ko umugabo ugiye kurera umwana utari uwe ako kantu ntabwo kajya kaburamo niyo yakora ibintu byose 100% ntabwo kabura niriye somo wakuye muri ubu buzima navuga ngo uno munsi mama nakubonye nyuma yavuga ati kiriya kimama cyarateze ntacyo kizi ariko ufite ndeka mvuge ngo experience y'ubuzima bwiza ndetse at the same time n'ubuzima bubi uyu munsi uri wa mwana wari wo mu biryo ariko nanone unyura no muri bwa buzima bushaririye bwose warabwumvishije ufite iyi experience y'ubuzima experience mfite ku buzima narisobanukiwe menya agaciro ka muntu menya ubuzima uko buhagaze kandi inama nagira abakobwa bagenzi banjye ntabwo kwishora mu busambanyi ariko gukira ibibazo wari urimo ahubwo iyo wishoye mu busambanyi nibwo uba ugiye kwikurura ibibazo abazimu ibintu bidasobanutse kudacika intege mu buzima icyo ni icya mbere gukora cyane guca bugufi reka mvuge ngo uri isomo ryiza kububatse uyu munsi wenda bashobora kuba bafite ingo zitari nziza bakumva ko umwanzuro ari ubusambanyi ndetse uri n'isomo ryiza ku bazashaka uyu munsi bavuga ati turabiteganya hari ukwihangana wagize umunsi ndetse navuga ngo uri umumama mwiza ariko wafashe icyemezo uti reka ndeke guhumbukira ibi bintu uremera uyu munsi ukarira abana uri umwe hanyuma uyu munsi rero dusa n'abagana ku musozi ubayeho gute Hortense ubuzima buhagaze gute mu kanya twazi tuganira smiling umbwira uti ubu ngubu njyewe kabisa ndi mu business woman ubu ngubu urabona nyine ya base nanyuzeho nayita nka gardienne cyangwa se primaire ubu nyine nageze secondaire ndaminuza ubu nanjye natangiye gukabakaba ku ifaranga numva uburyohe bw'amafaranga ko mbere nabonaga n'umuntu ufite bitanu byonyine nkahita mvuga burasize nk'amamiliyoni inyuma ariko uyu munsi nanjye narivuguruye yabase yaje kumuza n'umuntu ufite umutima wa kimuntu uzi uburibwe bwa kimuntu angirira impuhwe arambwira ati ngwino ngushakira akazi keza hariya mu gihugu cya Congo ubuzima bwawe buzahinduka uwo muntu rwose yitwa Lydie n'umukobwa ubu yaragiye abahanzi ni ukuri nanjye Lydie ndamushimiye cyane nakurikirana iki kiganiro cyacu azumve ko mushimiye kuba umuntu yavuga ati hari icyo ndusha Hortense cyangwa se n'umubyeyi byibuze niyo yahembwa ibihumbi 300 cyo 500 ariko abone ubuzima bw'abana ndamushimiye cyane iki kiganiro nzagerageza nyiguhe umuhe link yacyo rwose kabisa uzakimeze wabona no mu bakunzi bacu byashoboka nukuri Hortense ndagushimiye cyane kandi courage ntuzacike intege ndetse reka nkubwire ngo dusoza uhungire turirimbire y'akantu twaganiriye Hortense ku muziki aratubwira ndetse navuga ngo ufite n'ijwi ryiza thank you hanyuma ese mu buhanzi ukoresha n'ubundi Hortense cyangwa se abandi mazina ukoresha abantu benshi rero bitewe n'uburyo bambona cyangwa se bankunda reka mbyite gutyo banyita amazina menshi hari abanzi kuri Hortense hari abanzi kuri Oprah hari abanzi kuri Penelope nka Facebook yanjye banyita Hortense Penelope abandi bakanyita Hortense Oprah
abandi bakanyita mama Lao bitewe n'uburyo tuzina twose twagiye Hortense, mama Lao, Penelope, Opla, mama w'icyangwe, mama Cha, mama Re, maîtresse akazi kose. ya none dusaza turirimbire hakandi kantu ku ndirimbo yawe ushaka kambaririmbire ku ndirimbo iri busoko no munsi yitwa Malaika. Iravuga ngo malaika wa moyo wangu nakuomba ubaki kwangu baby, kuwa na wewe ndo raha. Sinkunda bo bakuvuga ibihuha, njye nawe nitwe tubaye ibyo bavuga. Respect your love, ereguri kongwe. Ngaho take my heart tujye kure cyane, mu mitima yabo bagurumane. Ni wowe rukundo bavuze, you kill her heart na kimwe uvuze. Kipenzi nakupenda sana usikuelezi, kwako mimi ndo first lady, nakuomba usiende mbali nami. Kukarimba ko mbara ku rukundo abo muntu ko muteye bitomi hagije. Aya nago kuba waranyuze mu buzima bukakaye cyangwa se bugoranye nago bivuze ko utagira n'umutima ukunda. Nanjye urukundo ndarogera. Dusurize ngo kipenzi chako. Kipenzi wangu nakusalimia sana, love you. Urumva ibintu biri kugenda bizarangira uhinduye imyumvire. Imyumvire igomba guhinduka. Yego. Ubundi ubukene bushize n'imyumvire irahinduka. Ndagushimiye cyane Hortense kandi courage dusurize n'uwo musore ariko nanone dore umunsi uri smilinga nimurakora igikwe muzibuke mudutumire tuze twifatire amakuru. Invitation ya mbere tuzayiba kuko twebwe igikwe kirahari. Thank you so much. Thank you too. Gasaro TV.